twese duvuka turi iminja tugakura tukabavamo abantu b'abagabo, nubwo sometimes ari n'abavamo ari imbwa nyine b'ibigwari, baba babaye ibigwari, ariko nyine twese tuvamo abagabo. Bano twumva barabaye ba minisitiri, barabaye ingabo z'igihugu. Uwo mwana uri muri kurera ako kanya hari ibikomera azakurana, ndetse nako anabikurana ako kanya, kuko iyo ari ku ishuri yumva ariko abandi bavuga ngo ngiye gutaha ngo nisangire papa na mama, ariko undi mwana akavuga ati ngiye gutaha nsange mama gusa, sinzi niba no kurya ndibuze kurya, kuko nyine umubyeyi aba yabaye umugabo akaba n'umugore. Inda bashaka kuba bayitera mu mwaka mu ijoro rimwe cyangwa igihe biba igihe kimwe, ariko umubyeyi w'umumama agutwita amezi 9, yamara kugutwita amezi 9 akakonsa, yamara kukonsa akakugaburira bakumenye kurya. Twese tuba dukeneye urukundo rw'ababyeyi bombi, nubwo nyine sometimes abagabo bajya batenguha abameri, ugasanga barabasize, ugasanga nyine umubyeyi w'umugabo ateye inda ariko ahise agenda atayireze. What's up my people, nizere ko mumeze neza aho muherereye mu mpande enye z'igihugu, ndetse n'abari mu mujyi wa Kigali, ndetse n'abankurikirana bari hanze, harimo abo muri Amerika, ab'i Burundi, Uganda, Kenya, ndetse n'abandi benshi. Bamenye ko mbasuhuje kandi ndabashimira kuko kunkurikirana kwabo, kugenda bakora subscribe na comment zabo ndazibona pe. Nukuri ni iby'agaciro kuba mfite n'abandi bantu bankurikirana batari muri uru Rwanda, baba baragiye hanze b'Abanyarwanda, ndetse n'abandi b'abazungu, nubwo mba mvuze mu rurimi rw'Ikinyarwanda, ndakeka nabo bagenda bankurikirana bagakora translate mu rurimi bumva. So rero guys, no munsi ngiye kubabwira ku kiganiro cyanjye. Nyine nari maze iminsi nameze neza, nararwaye, ndetse na famille yanjye nyine yose yarirwaye. Sinzi nyine twese twari turi mu bihe bitoroshye, sinzi niba ari ku mugambi w'Imana, ariko nyine tujya twemera ko bitubaho ariko bikanarangira kubera Imana. Kubera Imana niyo idufasha kugira ngo ibibazo turimo birangire. Muri no minsi hari kugenda havugwa inkuru mbi zo kuba abantu barimo baragenda baroga, ariko nyine kwa bari no kuturoga ari impamvu. Buranga ikintu cyose kiba ku muntu hari impamvu kiba kimubayeho. Ejo n'ejo bundi twakitaba Imana, ariko Imana ibituretse banze turinde n'igihugu cyacu, kuko nyine turacyafite byinshi byo gukora nk'urubyiruko, kuko dufite imbaraga nyinshi zo kubaka igihugu cyacu, zo kugeza byinshi kuri famille yacu. So rero no munsi nari ngiye gukora ikiganiro gitoya cyo kuvuga ku babyeyi. Reka tujye tuvuga ku babyeyi mu gihe tukibafite, ntabwo tuzabavuga ibigwi byabo mu gihe bapfuye. Ese ubundi umubyeyi asobanuye iki ku muntu, cyangwa asobanuye iki ku mwana we? Sinzi uko muri bubivuge muri comment, ariko ngewe reka mbabwire uburyo umubyeyi nyine afite icyo avuze ku buzima bwanjye. Cyane cyane nyine ngewe nkunda kuvuga ku babyeyi b'abamama, kuko nyine niwo twomokaho. Umubyeyi w'umumama niwe tuba twaromotseho. Nyine ngo umugabo we afite inshingano zo kuba yatera inda, ariko umubyeyi we afite inshingano, inda bashaka kuba bayitera mu mwaka mu ijoro rimwe cyangwa igihe biba igihe kimwe, ariko umubyeyi w'umumama agutwita amezi 9, yamara kugutwita amezi 9 akakonsa, yamara kukonsa akakugaburira bakumenye kurya, wamara kumenya kurya no kugira ibiki byose yaragukoreye n'isuku, ukajya ku ishuri materineri niwe ububasha kuza kugutora ku ishuri akamenya niba wariye cyangwa wanyweye, ndetse n'umuntu ugukozeho arakurwanirira. Ariko twese tuba dukeneye urukundo rw'ababyeyi bombi, nubwo nyine sometimes abagabo bajya batenguha abameri, ugasanga barabasize, ugasanga nyine umubyeyi w'umugabo ateye inda ariko ahise agenda atayireze. Ariko sometimes umwana yamara gukura akajya ubona umubyeyi w'umupapa araza nyine aje kureba wa mwana atareze.
ngo nshaka umwana, handi umubyeyi ajya no kwaka indezo ukayimwima. Kandi koko uwo mwana urimo uranga kurera ako kanya hari ibikomere azakurana, ndetse nako anabikurana ako kanya, kuko iyo ari ku ishuri yumva ariko abandi bavuga umwana ari hehe se, ngiye gutaha ngo nisangire papa na mama, ariko undi mwana akavuga ati ngiye gutaha nsange mama gusa, sinzi niba no kurya ndibuze kurya, kuko nyine umubyeyi aba yabaye umugabo akaba n'umugore. So rero ngiye ndashimira ababyeyi b'abamama cyane cyane, kuko ni ababyeyi bakomeye cyane ku muntu, kuko nibo badushyira ku isi, kuko n'imico yose bajya bavuga ati ngo burya ngo uburyo umwana yitwara akuze ngo nibwo burera aba yarahawe akiri mutoya. Rero wa mubyeyi we w'umumama ndagushimira kandi nkubwira ati komeza urere neza, urere umwana wawe neza, kuko nyine ejo ntabwo uzi icyo azavamo. Twese duvuka turi impinja tugakura tukabavamo abantu b'abagabo, nubwo sometimes ari n'abavamo ari imbwa nyine b'ibigwari, baba babaye ibigwari, ariko nyine twese tuvamo abagabo. Bano twumva barabaye ba minisitiri, barabaye ingabo z'igihugu, nyine bafite inshingano mu gihugu, bafite ibyo bakora kandi banateza igihugu imbere, babayeho abana baba urubyiruko nkatwe, nabo ntabwo buriya bumenyi babuvukanye, ariko gusa iyo wize ukazana ikinyabupfura ukirinda bya biyobyabwenge urubyiruko rugenda runywa, nizera yuko tugenda tumera neza kandi tubona n'akazi keza muri leta by the way, kuko nyine samutayimu iyo ukoresha bya biyobyabwenge ntabwo ubona akazi keza. Iyo ujya muri bwa busambanyi nta kazi keza ubona, ubuzima bwawe burangirika ukiri mutoya, ugasaza ukiri mutoya, ukagira nyine isura y'abantu bakuru kandi ukiri mutoya. Kandi koko iriya bintu si ingenzi byo kuba waba ukiri muto ariko abantu bakajya babona warakuze mu bitekerezo, kandi binatuma utabasha gutekereza neza nyine ngo uruhuke, kuko nyine bya bintu byagiye bitubata. So rero guys, iyo waretse ibiyobyabwenge ukitwara nk'umwana w'imanzi, bajya bavuga ari imanzi hari umwari, nyine ubwo nabo n'abana baba baritwaye neza, tugirira igihugu akamaro, tukagirira igihugu tukagirira akamaro n'ababyeyi bacu baba baratubyaye, kandi tukabahesha ishema, kuko twebwe tujya tuvuga ati nyine baka kanya ari abantu bababaye bavuga ati ngo kuki utwaye mama cyangwa papa naramukorera kino kintu, kuki umutwaye tukiri batoya. Kandi koko hari n'abakuze batigeze berekana ibyo bigwi, baterekanye nyine izo mpano bashakaga guha ababyeyi babo babashimira nk'abantu babavunikiye, kuko nyine nk'ubu iyo ukiri ku ishuri n'ahandi uba ugomba kwitabwaho, ariko ibaze ko bagiye ku ishuri ukaba uzi ko nutaha utari bujye kwishakira ibiryo, hari umuntu uri busange washatse ibiryo, uri busange yahashye, uri busange yishyuye inzu, uri busange buri kimwe nyine. Ahubwo ibibazo bakubwiye ku ishuri, wenda izo minesi zo kwishyura ku ishuri ndetse n'ibindi bintu, ukataha ukabibwira umubyeyi wawe nawe akabigushakira akabiguha. Rero birababaje iyo ukuze nyine akazabona umwana wawe nta kintu yimariye, agasanga ni wa mwana nyine tazi nyine, ubu wumva anyura ku ruhande ukumva baravuga ati kiriya ni igisambo, bamwe bakavuga iriya ni indaya, akajya ahora ajya kuri gereza yagiye mu birego byawe rimwe bagufunze, atanga ayo mafaranga ngo bagufungure, ntabwo ari sawa pe, ntabwo ari byiza. So noneho reka tubikire hano, kugira ngo mbabwire yuko ngiye kubatamo ibyiza byinshi kandi biri imbere. Ubu ngubu nongeye mera neza, namwe musenge kugira ngo Imana ikomeze ibarinde, nawe urwaye ndizera yuko uraza kumera neza. Bye bye, ndabakunda cyane.